imperiamo sacerdoti come pastori fra noi e Cristo, un corpo nuovo vita di Cristo, la nostra intelligenza di Dishai, la nostra sacata, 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 isezerano mwifuje kugirana muje gusezerana kuganya bitarimo agahato gaturutse kubandi ni kuganya ubwato murashaka gusezerana na Kristo muzi ko mugomba gukundana no kubahana mu mibereho yanyu yose mudahemukirana muziko bashakanye bagomba kwakira urukundo abana bose Imana ibahaye kandi bakabarira Gikristu ibyo murabizi muziko bashakanye bagomba kwihangana kandi bagaterana inkunga igihe cyose bari mu byago ibyo murabizi ubwo mubizi kandi mwifuje kugirana isakaramentu ry'umushyingiro mutagatifu none muhane ikiganza maze imbere y'Imana na Kiliziya mwabwira ni isezerano rye uyu Josiane akubera umugore kandi amusezeranyije kutazavuka gukira mu mibereho yanyu ari mu mahoro no mu makuba yaba muzima cyangwa arwaye ku buryo uzamukunda kandi uzamwubaha iteka ryose kugera gupfa urabyemeye Josiane wemeye ko uyu Valens akubera umugabo kandi umusezeranyije kutazavukira mu mibereho yanyu ari mu mahoro no mu makuba yaba muzima cyangwa arwaye ku buryo uzamukunda kandi ukamwubaha iteka ryose kugera gupfa urabyemeye Imana nyiri umuntu mudashira nikomeza isezerano mugiranye mu ruhame rwa Kiliziya kandi basengereza umugisha wa mutagatifu none rero icyo Imana yakubwiye umwe umuntu ntakagitandukanye amina bapande bacu musenge mucece ku mutima wanyu mushimire nyagasani ibyiza amaze kubagirira bakristu natwe nidusenge mucece dusabira umutoni Josiane akiri impeta mwambitse ni ikimenyetso cy'urukundo n'ubuganga dusezeranye mu izina ry'Imana Data n'Abana na Roho Mutagatifu amen izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen bageni mumaze gusezerana ko mwabaye umwe none rero muzakundane nk'uko Kristo akunda Kiliziya ye nyagasani Valens na Josiane namwe babyeyi b'abatisimu murabona muzashobora gufasha ababyeyi b'umubiri b'aba bantu
babyeyi b'umubiri